Ndakwigira muri Rayon Sport. Rayon Sport rero nayo kera kabaye inyuma y'igihe tumaze iminsi tuvuga tuti Robertinho bumvikana kera kabaye nubwo ataragera mu Rwanda. Tuvuga tuti imaze igihe nta myitozo iratangira. Nubu ngo tunakoresha iryo jambo. Nga nubu na turemeza ko nta myitozo iratangira. Ikoze ibyo byose nta mutoza arifite. Yego. Ariko kera kabaye yamwerekanye. Yarayimwe. Yamutangaje. Buriya kumwerekana keretse mwerekana hari. Ariko buriya ni ukumwemeza. Oya ni ukumwerekana mu buryo buri digital. Kananjye mbishakira inyito. Barahe rero berekanye Robertinho cyangwa se bamwemeza kumugaragara ko ari we ugomba gutoza iyi kipe nyuma y'igihe bari bamaze baganira bagira ibyo bumvikanaho. Ariko mwigeze kumubwira ngo umusaza w'imyaka kuyo 34 buryo abashaje cyane. Bekenese zo bavuze ngo yefite 32 murangirukana mu kibuga kandi mugasingiza abazungu. Oya 34 ntabwo bushaje. Nubeze bekenika afite 32 bamwiruka. Inde so bamwirukanye. Abanyamakuru bangarashaje. No bushobozi bwo bamwirukanye. None se igihe cyose yatoje kandi wa mugani na nibyo nyine. Bamushatse. Nese za Kongo baramwirukanye nigeze gutoza. No bushobozi bwo bamwirukanye nyine nuko. Ah yego yaratsindaga nuko Kongo naje. Robert Jore ariko umuntu naye nse senguri ati burya mujye mutinya umuntu ugarutse. Atugarutse mu ikipe ati kugira ngo bimuhire biragorana. Ninde byahiriye. Ngo biragora na nyine yugarutse mu kiki. Ubwo se barashaka kuvuga Petrovic. Ariko yatwaye shampiyona gato. Agarutse. Ntibyakunze se. Oya, amukugaruka muri APR ibyo si gitangaza nawe ugiye wayitozwa twa gikombe cya shampiyona rega. Igikombe cya APR uragira uti nta mutozo utagitwara. Nta mutozo utagitwara. Nawe wagitwara se? Yamaye nkatata babimpaye. Tugushidikanyaho. Nari Arsene bwo ntagiye gutwara ibikombe. Wowe twagiye gukohereza mu rukiko. Arsene agiye kubaka amateka. Yaravuze ati nubwo ndahise abivuga ati intego ni ibikombe. Byaheye. None dasi yasabye ngo bamujyane ajye kuburanira APR kuri Radini ngo nawe yaramuhohote turabata ko wayishyize ibyo byo. Robertinho ni umutoza. Robertinho ni umutoza rwose hari ibyo yakoze bigaragara. Simba nubwo yamwirukanye. Ntabwo byari bibi cyane. Simba yamwirukanye cya gitutu cya Tanzania ngatsinzwe 5 ariko yamwirukanye ari uwa kabiri. Oya aje mu gihe. Kandi iyo Simba yayijyanye mu matsinda anagera kimwe cya kane. Aje mu gihe noneho ngiye gupima koko niba ari umutoza wa nyawe. Rega hari igihe uba ufite abakinnyi abantu ntibamenye. Ntibapime. Ntibashobore kubipima neza. Urumva niba yaratoje afite ba Chabalala. Cyane baguruka yagiye ajya kugenda ari mvuga akoresheje ko Jeju Shankaleb Shanchabalala Sharwa tubyaye ubwo nyine ni saa yashaka kuvuga baragiye baje kugenda nyuma ariko yarahabasanze baramuyamba bagenda bamufasha bagenda ariko n'ubu uyu munsi Rayon Sport ifite abakinnyi abakinnyi baravuze mwana wa mama none se icyo gihe ntiyagiraga ba Sadamu ntiyashyiragamo ba mugabo kabi ndacyakomeza ikagira na ba Gacinya na ba Muvunyi bagenda bahiyibikana batangaza ruswa n'uyu munsi bari tayari hari unaze ntahari namenye ntahari Jean Fidele ntahari Mazimpaka ntahari Fidele ntabwo yakwijandika muri ibyo bintu ibyo ntabwo ubundi se babita abatoza beza nyine ubundi si ibyo barabijyamo bashaka ibyo rero ni dasi ibyo ntubyemera ubwacu ntabwo mbyemere ariko mbyemere se ko mbivuze kuri radiyo arabyemera ko mbivuze kuri radiyo vuga uti niba kubyemeza umwataka abyemeza kuri radiyo ariko rero dasi nawe ajye kontra dusi n'icyo gihe ngo yarabita abangaba ngo bari bafite abarose none bicaya Robertinho wakaba bavuga ibiri tekiniko niba mugurira umwataka mwiza niyo mpamvu Sadati yavuze ati nange hari ibikombe burya babayo abayobozi bagiye batwara nemera none se gushinze ibya peri ntushinze ibyo abantu nabyo ndabivuga ejo wagize ngo ngarukira hamwe nabyo ndabivuga none rero ibyo uvuga rero bihagara rero uvuga ati uyu mugabo tugiye kureba igipimo cye kubera ko abamuteguriraga abamushishikanaga intsinzi banyawe kuko se za Fidele ntabwo yajya kwijandika muri uwo mwanda hari koperative yitwa Twigire Muhinzi bagiye kwigenza tugiye katurebe niba koko yari umutoza w'umuhanga agiye kwigenza atarimo akaboko kaba abandi ibyo by'ubuhanga Robertinho ni umutoza ukomeye yagiye muri Vipers ikina amatsinda hari igihe yatsinzwe imikino Kiyovu imaze kumutikura 2-1 bagiye kumwirukana neza habura gatoya niya puresha y'abantu batari bazi umupira nyine
habura gato se mutoza bagiye kugakabukira kasa niwe wavuze ngo ndarangaza umuntu arambiye atubwira ibutsa none ndatsiko namasudi yagarutsaga amakamba yabuze bamushijikanira masudi yarafite chipe yajya nijya kubesha abantu masudi juma yagarutse muri reyo y'ibibazo yagarutse muri reyo yarimeze nk'iye kiyovu irimo irakocha pesa Vuguti Jean Videri mugurira umwataka uyu ni umutoza wa Betinho yabikoze yaraje twari cyo bitaga matsama kipe agarutse 2009 mugara oya Robertinho bari bagiye kumwirukana babona ikoyire yari imaze iminsi bayihonda kura nk'ingoma yo ndahura yaragarutse bikagenda bita no kasa bagiye kukamuha baravuga ati rero kasa aravuga ngo reka imbanze nje kureba umunyamategeko uya niwe navuga Senzo kuno Robertinho yagiye kwinjinga ratakamba niki nabamunegosiriye ya Robertinho no motoza bafashe icyemezo cyuko bakomeza kwihangana bakamwihanganira baramuyamba nyine baramufasha baramutegura ibyo bavuga Uganda se yateguriwe nande yega byose bireyo n'ese cyo mafaranga Tanzania se yateguriwe yatwaye championnat oya namurindwa yo na ushapera leta twa championnat se Tanzania harajikombe yakozeho Yore rekature. Kwari champions. Ubu ngubu ari muri cooperative yitwa twigire muhinzi. Robertinho cyane sibiri ubuyobozi bwa Rayon Sport. Mumugurira umwataka hataje. Nuko mwabisazanyije bareyo. Mumugurira umwataka ibindi byo byo hanze y'ikibuga ibyo. Hari cooperative. None dasi ujya wikontraduze ibyo uvuga kutabyemera. Ndabyemera. None kuvuga ngo nibyo azakoresha. Ariko nyine yigendeje ibyo byo twigire. Uri kuzana ngo twigire. Amenye ko ubu ari muri twigire muhinzi. Ntabwo ari bya bindi bya baranyamba. Rayon Sport ifite ubuyobozi kandi bukora neza. Bwiza, shyigikira. Urabyemera. Shyigikira butijandika muri ibyo bitindigasa. Yego. Niho ugikomba wacu. Ubwo ubuyobozi rero busabe mugurira umwataka. Vuga uti mumanura umwataka, umutoza afite abakinnyi. Rayon Sport imeze neza. Ariko mwataka wowe mwataka babo mwatakaze baracyaboneka naho murangi amafaranga bajyana ku isoko agura umwataka ahubwo namenye gutoza yiyanda yimba wa winga azabikora ibyo Uganda yabikoze abo bagacinya muvuga ntabari bahari Hey. Tanzania arabikora ikipe ijyana mu matsinda ikipe igeza kimwe cya kane reka mwihore Roberto Goncalves Oliveira Robertinho hey. Ngo hari umugabo wawe ngo nyamara nimwigaruye Robertinho Uriya n'umuza analysis Robertinho n'umutoza mutoza mwiza. Eh sawa naze. Aha. Turebe ubwiza bwe nyine. Uwe mutega iminsi. Ah umutega iminsi. Ariko abashishi abahimba intsinzi bari mu bakanye. Abahihibikanye bari inyonyombe. Ubu kanagira abandi bari mu mwanga. Ni muri cooperative twigire muhinzi. Wakwinanirwa ibyo bikagupfa bikagupfubana Robert ubwo rero Rayon Sport kandi yana konfirmaga ko igomba gukina n'ikipe ya Azam Football Club hanyuma Jean Fidèle aboneraho no kuvuga ngo n'umuyobozi wa Rayon Sport kuvuga ibijyanye n'icyumweru cya Rayon Week kirimo byinshi bari yaserebura n'imyaka bamaze igera kuri 10 batera inkunga Rayon Sport mu Rwanda urumva kaba n'umuyobozi rwose abwiye ati muri iki cyumweru nabyo bizaba birimo mu byo tuzagenda tugaragaza batera inkunga uruganda uruganda rubatera inkunga ayo ariko nabo barutera inkunga nabo niyo bafotomera ko rwaze yaba gutomera se nabo yabivuze yavuze ati reyo yatumye tumenyekana hano mu Rwanda urumva banakoresha terime ngo babyise mariage burya abantu bagotomera aba batera inkunga ruriya Rwanda narwo rukagera rukabagarurira rukabagarara mu nyungu zabo rero bagiye gufatanya mu cyo bisereyo week irimo ibyo bikorwa byose bashyize hanze umwambaro bawumuritse nabwo mu buryo buri digito bereka bareyo umwambaro ikipe izaba yambara utange kwa Ivrine Rayon de urumva ubundi nawe awubahe umwenda ubwo mukanya barebaga Robertinho umutoza wa Rayon Sport wagarutse ugomba kuhagera iyi munsi i Kigali ku isaha saa sita z'ijoro siyo gahunda afite yego ubwo rero n'imyenda namaze kuyimuha araza kuba ayiterekaho nayo ihuye kuri match y'amagaju gusa ni gahunda ya Rayon Sport ndende igiye ibikorwa bigiye bitandukanye muri iyo Rayon Week bamaze gushyiramo ifite umuteguro mwiza Rayon Sport urumva ubundi dasi buri munsi barashaka kuzimya Kigali hano hari umuntu witwa ngo Patrick bamushinja twinshi ariko mu bijyanye no gutegura utuntu turi ku murongo tuyiha amafaranga gutekereza cyane hirya akagura ibitekerezo ibyo bintu ngo ni utuntu kwiriye kwicara muri ofisi akagura ibitekerezo ibikombe byo bishobora kubura kuko hari nyirabyo ariko uya nabyo yashatse kurwana byo yabiringaniza ariko ntabwo yabishobora ku mupira usaba amafaranga
amafaranga ushobora no kugupfubana ntabwo azaragafurumba gato ibi ari gukora nibyo murongo w'umupira ibyo wanabifungirwa ibyo sibyo birangirwa ariho zamuziza gutegura neza ariho ugeze mfunga mu mupira kumva ikatiwe cyababiretse Ariko si ibyo byabuzabare yo kwitabira. Oh, ariko byagabanya umubare. Oya. Gihorera umuntu areba nta kintu ajya kureba. Yabona nta kintu kiri mu gicishemo ijisho. Ararararara. Niwe genda yari amagaja kugaragura. Nanone kugira amagaja kugaragura rebe kwa rugo. Ntabwo ikipe yaba hita itegura. Umupira wacu turawuzwa. Oya, none so ikipe za Simba nago bonye ko zihisha imikino zo gukina. Ubu se zitayishingiye kuri iyo de. Simba amashusho ya buri mwaka. Mutoza agomba gutyaza abakinnyi. Oya, Simba amashusho ya buri mwaka. Ejo yarakinye itsinda bitatu. Ariko ya mashusho yari. Kuri YouTube yayo hari amashusho. Berekanaga ibitego. Ibyo nagi ubuse yanga ko yatsinzwe niyabikizeho. Uyu munsi ni ikomeye. Match zayo. Match zayo. Ya iri match na wa kapitani. Kwa mwakinyi na Oxford. None ko iyo bakina na TS Galaxy nayo barayerekana. Barakina uyu munsi. Oya TS Galaxy nayo ni ikipe. Azamu ya GS South Africa iri kumwe na Yanga. Na match barazerekana. Ni na Paruwasi. TS Galaxy. Oya TS. Ni nawe yari ngiye gushanwa rega ni gushanwa rigaragara. Azamira kina nande. Utuze turebere undi mukino ubwo ariko Rayon Sports nyine ibyayiri kubitegura ariko ikavuga iti byanze kunze Rio de izajya kuba yabo umwenda abantu bawufite bawufite yaba mwambaro ariko mwambaro uryoshye wabonye mutangaza ajye umwambaro wabo away aya uri aho uri mama hembe inka ariko kwa ramana ni sawa cyane n'umwaka ikipe yashingiwe hano kwa ramana amafaranga yabaye intagwira uri aho ubururu ariko ntakiba wewe mweru cyane hano hari amafaranga yabaye intagwira mubi ni wa wundi wabakobwa Hari umuntu utaraza mu myitozo amafaranga yabaye ntabwira mwabantu. Ubuye. Ewe yanagare nawe president abivuzeho ngira ngo ijwi twatwari haye Bishop. Eh avuga kuri Kevin ndetse na yango yamwandika kamubaza avuga kuri Kevin ndetse na Mitima Isaac yewe na Majaliwa. Majaro yaje ngo sinababwiye forcing. Forcing yavuga ngo Majaliwa ngo nawe ndamushyiramo. Ya president yavuze atari karacya tuzokomeza guhangana na. Sibyo yavuze mutangaza. Eh turiye ko twatwaye. Igeze se kwa tije karaheze ngavuge ngo turamwirukanye. Ngo nagenda agende. Ngo yagarutse myitozo rero ndase. Kandi ejo yarakoze. Aragaruka ariko ni nkaho nta n'ubu ntacyo zaje. Ngo inama reyo kumwirukana. Gukubita babangura aho. Ariko nange ndi ku ruhande rwawe. Oya nta kare. Umukinyi wa wananiranye bigaragara ko. Yaravunditse na sezo. Cyari. Niba mvuze niba mvuze umwana ahubwo ajye mu bana oya niba ariyo ndaye ba sefu na barishari bahari nabo ba James Akaminko baje byarangiye ntagomeze kuba tese oya nago muri ya bategura ne ikeneye gufuka singa igategura umwaka utari umukino uhomba nta udahomba ni homba homba ikipe mushaka ni ihere Rayon Sports eshatu enye Rayon Sports ni sije gicuruzwa ku isoko nitangaza tushaka Majaliwa gusa ikiriho kiza ubwo buyobozi Jean Fidèle yagiranye ibiganiro nawe na Majaliwa kandi nejo nekeza ko atari diskuru wenda yahaga abantu yo kwikiza nabwo yaravuze ati ngenza aganira nawe turakomeza kuganira nawe kandi ejo yakoze imyitozo ariko umuntu wapfuye yagarutse umuntu wavuze ati ndanenga ubuyobozi bwa Rayon Sports n'ubuyobozi butari seriye buraho ngaho bwapfapanye ntabwo yaruvuze se umuyobozi ntabwo bugendera guhimana gutyo ntabwo ubuyobozi buryo nico nyine umuntu yita umuyobozi mukwa uzanye mu buyobozi byo ngo nge nkwise ndakaranga umukinyi ngo yavuze ibi nange reka nkore ibi wasanga ufashe icyemezo gitari cyo mukwa cyenda uzabumbwira ko atagikenewe muri Rayon Sports ntabwo naba adakenewe nyine tuzabivuga se naba nkuko ushobora sefu uzavuga uti wenda icyo gihe nawe ntakenewe nge ndareba uwishe umwaka ijyana na situation so yes ubwo rero Rayon Sports igiye gukina n'Amagaju ikubiteho Musanze muri ibyo bikorwa byayo byose byo wavugaga mutangazaji hariho n'icyo kwibaza biti kapiteni ninde ko muvuga ngo dufite umunsi wo kuzatangaza kapiteni kandi mu musanganywa icyo nacyo abantu barakibajije bati musanganywa muhire Kevin we kapiteni wa Rayon Sports kandi muratubwira ko muri mu biganiro nawe bishobora kurangira vuba rwose mukaba mwamugarura ubwo haruna ntagiye kwambara igitambaro aravuga ati mube mutegereje mwivumba umwe ngewe wabona ari na Kevin nyine tuzabereka cyangwa rundi mu kapiteni ariko n'umutoza azagira amahitamo ye
Niba ari ngabo niba ari Patrick ariko biragaragara ko muri Rayon Sports bafite icyo bita bazagurisha bazaronchinga nyine eh ni Patrick nyine n'abangabo Robin izo hanze team hari imeze neza cyane bafite icyo bita creativity ariko se bamugani bahemberwa iki batagiye babigena batubwira kandi sina bonye ari wa muntu wa Score Shades wayikoreye enye eh iyi program yakareka oya ni inama baje bakorana n'abantu benshi bafatanye ibikorwa nyine ubwo geze yo hanze ni na mayo ya gatatu byose bizatangira kuri tariki ya 28 kuzigurisha urumva bazagira gutya banabwira abayobozi abakifanati muze mugane n'abakinyi musangireho gato meet and greet murera we ariko se abakinyi niba ariya twabonye babagayo ko nta kindi gikura nkota kigomba kuzamo ati umutugiye utangira gukina match amikara utuzanya twumwe ariko dutegereje nafirwa vuga ko kuri mu bare ariyo wakibajije Jean Fidèle amusubiza ko hari cyataka kigiye kuza ariko bakanategereza ibya Ferwafa akomenye mu bari w'amanyamahanga akaba aribwo bakongera abandi icyo cyataka se nibuze ngo iyo gitsinze bibiri mu mukino ngo kirarira ngo kitahana gahinda kenshi cyangwa ni cya cyataka nundi ngo kimaze kumena baro shesha tu rwose amashota amena niba ari cya kintu cyo muri Gabona cyo niba ari rwa rundi ngo niba ari Samson mubingwa harya ni mbingwa kuyagaruriya mbingwi mbingwa nta kintu kiriyo yorera rundi tutayiza mumena baro yes nani ubwo yakinaga ari muri champion ya Gabo yakinaga muri champion z'abarabu ok ewe ntacyo nagusezeranye araza ngo ebana inshundura we nazo ngo abana nazo tego utsinda ibitego 22 muri champion urumva atari umwata gukomeye champion ibike mango aha twumva gato Jean Fidèle turumva harimo n'ikibazo cya mitima mitima nawe ati komeje kuri koroza ku mishahara bwe tege cyane ariko ngo yabonye agakipe ko mu barabo gashobora kuba inote urya ngo yizigizaga hari tuna rimwe twumva itase yashaka agakipe nikaza n'amafaranga Yes, reka twumve rero Perezida bimwe mu byo yagiye akomozaho biri mu byo byabamwire Kevin kuri mitima twumve icyo yavuze Uwayezu Jean Fidèle. Nzatwemerera abanyamahanga bangahe kugira ngo ibyo tubibalanse. Rero ntabwo turasoza hari abandi bazaza. Imyaka ibiri ashobora kugendana nayo ni kimwe n'abakinnyi umukinnyi w'umwaka umwe baraza ntabwo umusaruro ariko byose biterwa hari byinshi biza si ukutabimenya si ubuswa ariko hari byinshi biza birenga tekinike bikakubwija bigatuma ufata iyo desiziyo y'umwaka umwe ariko ibyo bizagenda bikosoka bitewe na sitabilite bitewe n'ibibazo bigenda bikemuka Garariye ese ni umukino yuko mukeneye mu mboni za mu minsi ishize twe twaranaganiriye mubaza impamvu adatangira hari ibyo yavugaga ko ekipe club itaramutunganyiriza tumubwira ko ibyo tubirimo tunabizi atari n'ubwa mbere bimubaho n'abandi ndetse icyo kibazo afite nabo baragifite ariko batangiye imyitozo kandi turimo tugikemura ambere ko azatangira ku wa mbere washize ntiyatangira bigezewe hagati nasabye administration yo kumwandikika mubaza impamvu adashaka gutangira kandi ibyo twaganiriye twe twemera ni n'uburenganzira bwe ni kesiyo y'iminsi kuko twarimo dushaka ko dukemura ikibazo cye ibyo nibyo nari nzi ntabwo rero ofre niba yaje uyu munsi naramukiye manama sindayibona ariko ikibazo cyari icyo ngicyo twe twumvaga
nubwo abandi babaye flexible kwa sportif bagatangira akazi twumvaga ikibazo tufitanye twagikemura yenda gatangira muri iyi minsi ibya offres imbizi ejo nimpagera bazambwira uko bimeze tubyigeho turebe Majariwa murabizi nawe yari afite kontra y'imyaka ibiri umwaka ushize nabwo twamuhaye ibye byose genda na recruitment agisinya iyo murabizi hanyuma ariko nta musaruro yaduhaye bigenda bitubera n'urujijo twagiye tubivuga ndarwaye ndajya kwivuza aha ndajya kwivuza muri aba ku baganga biba bityo ntiyaduha umusaruro mu gihe dutangiye iyi saison yagaragaje ubushake bwo kuza gutangira gukora entraînement nk'uko tubizi aha ngo rero wa Yezu Jean Fidèle kuri ibyo bibazo muhire Kevin ibyo byabataka ndetse nibyo bijyanye no umuvandimwe bita Mitima Isaac na Majariwa bafite ibibazo ubwo rero nibyo ngibyo ku ikipe ya Rayon Sport nibyo rwose ibindi nuko bireba aha tujye kuri Kivu Sport Kivu Sport nayo ku rundi ruhande havugwaga ko tangira imyitozo rwose ni nako byagenze ni ubwo babwire ko Rayon Sport Jose bari hari yahuye twavuze ubwo izanavayo weekend indi igiye gukina na Musanze ubundi buri ko ruka I Kigali yitegura Leo muri weekend muri iyi weekend 27 muri iyi weekend giye kwa gatandatu baravuze ngo yindi harije bakumva ko ari yindi zaba ari ubwo ni kuwa gatandatu kubworoherane Rayon Sport izaba ikina uwo mukino ariko abantu ikindi bategereje rero ni dasi ariko tuyivaho ni ibiciro cyo kwinjira muri stade Amahoro kuko je basuye stade amakuru agiye atandukanye bamwe bati Rayon Sport yashaka gukubita inoti ya 5 ha make urumva bazayirebera ariko kandi batiraguma kuri bya 3 byayo na bazawirebera nabwo igitekerezo cyawe urumva ha make ku muturage cyakabari iki bibiri ngeze ubwo ko numva igihumbi cy'abarisa nacyo igihumbi na mpira murabo musubije hasi nanone abasanzwe batanga amafaranga sibyo bikubwire ngiye usanga bibi babukibuga cyane nawe ubukibaho sibyo abanyamupira babukurikiye benshi bavuga batamatike biraba bimeze bite abanyamupira bare umupira yego nge ndibona abagira inama yo gushyira kuri kibiri urumva nanjye nyine twababwiraga n'uyu nguyu abanyamupira basanga babureba ni bamwe ko turi konje abo bazaza muri stade abasanga bakunda stade abasanga bazaza bashaka kureba stade uko imeze nabo baze bibiri ariko nubajyana kuri 5 hazaza babandi nubundi bagusanga umare umupira sanga nubundi umubare urangana nawe kuri Kigali Palace ariko none numva nuri igihumbi abakumbuye stade urabubaye ubusabane sibyo kubera ko igihe nta na match nyinshi zizaba zihari rero igihumbi nanone cyaba ari igice cyaba ari igice nanone kandi umupira kuzongera kuwusubiza ku gihumbi nanone ugaruyeyo kujya uzahave nabyo byahita bikwama kibiri nyamara ni kibiri nicyo wenda ukajya kujyigagurana na babandi byabo nibyo hejuru bacaga ibihumbi hajya babaciye bingahe cya gihe kuri APR ni 10 yari 10 ukajya wenda aho ngaho washaka ukabaca 10 ariko ya 20 burya abantu ibyo babitayeho cyane nahasanga oya VIP wayo nini nayo yaraguciye amafaranga nago n'abantu bajya Noya nacyo kuko stade abantu basigaye bakunda hari hose wasakaye hose rega nabo nyajya no kumera kimwe nase wa mugani kose wa wicaye kandi none abegereye hasi ku kibuga benshi nibo bashaka ariko VIP baguma VIP cyaje mu birahuri bajye bacinyamo nako kunywa buri oya kaba kariyo ariko hose hose stade hose kabagahari gakosha ariko ariko stade hose kabagahari ejo bundi muri hande hose asanzwe kabagahari babuze yo kugurisha kandi gakosha bahita bashyira ku biciro bisanzwe bari kubitahana se babiranguye aha gore